Bonjour ou bonsoir, selon l'occasion. Selon les continents, muraho neza bitewe naho muherereye. Mwiriwe cyangwa mwaramutse. Mwaka mushya. Mwaka mushya, tugeze ku itariki ya 30 uyu munsi. Mwaka mushya kuri mwese muwizihiza. Abandi bo dusigaye dutinya kuwizihiza kubera ko urimo gutekereza ukavuga uti noneho imyaka yagiye. Abandi nabo nyine bakavuga bati nta kibazo kuba imyaka yagenda kuko ikibi ni ugusazira ubusa. Ni nako bimeze ariko burya. Ikibi ni ugusazira ubusa. Ariko iyo usubije amaso inyuma ukareba mu buzima bwawe, ibyo wakoze, ibyo wagezeho, ibyo twagezeho. Umva nta mpamvu yo kwikanga ko imyaka irimo kugenda izamuka. Imyaka rero azamuka ariko ni byiza. Mwese mwese mbifurije kugwiza byiza byose mwifuza haba ari muri uyu mwaka urangiye ndetse no mu wutaha yo kurangiza umwaka wa karindwi twinjira mu mwaka wa munani umwaka wa munani muzisanura ubwo ni ukuvuga ngo ni umwaka wo kubona umunani wawe bifurije kubona umunani wanyu buri muntu utarabona umunani we awushake muri uyu mwaka tugiye kwinjiramo. Aha rero tugiye kuganira nyine bimwe navugaga nti bamwe banga ko imyaka izamuka kuko bayikanga bavuga ati nimwe tuzamukana abenshi rero bakunda guhunga imvi iminkanyari yo mu maso n'ibindi n'ibindi. Nyirabyo ngiye kubafasha uno munsi ngiye kubereka ukuntu tujya tubigenza kugira ngo iminkanyare tube tuyigabanyije zo bita ride ku buryo ibyo dukora kugira ngo igabanuke hano iruhande rwanjye imbere yanjye mpafite utuntu twinshi dutandukanye ariko mpafite iyi maceration iyi macera nakoze mu minsi nk'ibiri ishize ndaje mbereka ibyo navanze. Navanzemo byatsi bya rome nshyiramo kamomile nshyiramo cru de girofle nshyiramo iki kintu kimeze nk'umunyu ariko atari umunyu nicyo bita shubiri usanzwe kivura inzoka usanzwe kivura inzoka zo mu nda hari n'abakivurisha nyine wenda ubu ngubu ufite nk'impungenge ko waba warozwe hari abahita bagikoroga mu mazi bakanywa ukaroka ibyo wariye byose gikoze mu gikakarubamba iyi ni aloe vera baba barakoze bakayikoramo umunyu gutya sinzi niba nabasha kugi urabyumva ko kimeze nk'umunyu w'igikukuru ariko nyine ni uburyo bwo abahinde n'abanyapakistani ngira ngo niho bino bituruka bateye imbere nyine mu kutransforma ikikakarubamba iriya jeri y'igikakarubamba bakayikoramo iki bita shubiri kimeze nk'umunyu ariko atari umunyu kirasharira natoyeho gatoya rero nongeramo hano kubera ko igikakarubamba kiri mu bintu bituma umubiri usa neza iyo wakivanze mu bintu bigiye gukoresha ku mubiri kuko hano tugiye gukora masike. Iyo wavanze mu bintu ugiye gukoresha masike bituma no ku ruhu niba hariho nk'urugero hari abantu barwara utuntu bita akroshordon akroshordon sinzi namutumva tuba tumeze nk'udusununu tw'umukara tuza ku ruhu mu bintu tuyivurisha rero n'iyi shubiri irimo mu bintu tuvurisha zo akroshordon ni byinshi tuvanga ariko igikakarubamba gikoze gutya kivura cyane akroshordon kuko kigera ku ruhu kigafungura izo bita bazita ngo iki utwenge ruhu abazita ngo ni ari pore gifungura cyane twa tuntu two ku ruhu noneho bigatuma umubiri umera neza ukabasha gutranspira kuko akenshi na kenshi biriya bintu uzabona bita crochordon impamvu biza ku ruhu muri epiderme yacu munsi mu ruhu nyine hasi ya hano tubona
habamo izo bita sebum ziba zimeze nk'izirimo by'umuntu yakwita nk'ibinure n'indi myanda iyo byaguhezemo rero bira bigeraho bigasohoka gake gakeya bijya kumera nk'umusatsi warugiye kumera cyangwa nk'urwaya rwarugiye kukumeraho ariko ntiruberwo ntiruna ntibinavyo nyine ngo bigende bigahita bibyara karakantu k'umukara usanga abantu benshi nkunda kubifasha baba bifite cyane cyane abadamu niko bazita se yewe inkesha se ko nari nzi ko ari abamama bakuze batwita inkesha ni ubwo niba batwita inkesha ngenzi ko inkesha ari abamama bakuze na buranga buraho ngaho nizo bita nubundi iyo bikomeye bikaba byinshi bigakura bigero bikaba n'amasununu bikajya kumera nk'udusununu utwo tuntu rero ikingiki iki gikakarubamba kikoze gutya nibyo kivura n'ibindi byinshi nyine babona kubwiye nk'inzoka zo mu nda n'ibindi gishobora gufasha n'abantu bagira ibibazo by'umwijima abantu bagira ibibazo byo mu gifu nabo barabikoresha ushobora kukivanga mu miti ugiye kuvurisha iriya bakteriyo mu gifu igakira ubwo ni byinshi ariko cyane cyane inzoka zo mu nda nizo ndishuwa cyane nagafashe rero nkavangamo muri iyi masera nkwibutse ko ari uburyo umuntu afata ibyatsi bitandukanye ukabishyira mu mazi cyangwa mu muvinyu cyangwa mu mavuta bitewe n'icyo ushaka gukora none ukabimaze iminsi maceration hano rero bimaze iminsi nk'itatu cyangwa ine kuko mu kanya nari napfunduye mbona bitangiye kumera nk'ibizaho twa tuntu tw'umukara tw'amashampinyo tw'umweru ariko nta kibazo ni ukuvuga ngo hano rero turatoraho gakeya kuri iyi masera yacu ibirimo na crudo girofle ni nziza cyane mu kurwanya iminkanyari iyo uyikoresheje gutya uyishyira mu mazi hano twashyizemo utuzi dushyushye kugira ngo ihite igaragara ariko hano tuba twakoresheje crudo girofle y'utubuto ndetse n'utw'agafu twose hano turimo kuko ndayifite nabitse akayiko agace k'akayiko kaba gahagije kuko ntabwo ari ngombwa gukora ibintu byinshi ngo uze gukenera kujya kubimena crudo girofle ni ahangaha iri ubu hano fitemo urabibona ko harimo iz'utubuto ariko harimo n'agafu biravanze hari uburyo byivanze nyine hano rero turatoraho gakeya kuri iyi masera yacu kuko nyikoresha ibintu byinshi nshobora kuyikoresha mu muti w'inzoka nshobora kuyikoresha mu muti wo gushyira mu mutwe kimwe n'uko hano ngiye kuyikoresha umuti wo gusiga ku ruhu ndatoraho gakeya ntabwo ari kenshi gakeya cyane aha umuti wo gukora ni masike yo kugira ngo uruhu rureke kugumya gusaza cyane rero twari turimo tuvanga hano tugiye gukoresha iyo bita cornflour iyi cornflour abandi bita zesta binanditseho urayikoresha nka babyita ngo iki urakoreshamo akayiko kamwe baba ari ukugira ngo nyine bifatane nka bamwe babyita ngo ni jonction sinibuka neza ukuntu babyita ariko urabifata ukabikoresha gutya murahareba hano tugiye guteka hagiye kubaho no guteka turashyiramo utuzi dukonje ni ukugira ngo umuti wacu uze kuza kuba ufashe mu kuwuteka rero turongeramo n'agace k'akayiko ka kirikuma cyangwa
bayita turmeric turabivanga. Ya maske tukirimo gukora tuza kuva tuza gushyira ku mubiri igabanye impenkanyari mu maso sana ari bisigayemo subwo ni ibintu bingahe twavanze hehe twabantu gutya rero bimeze urumva duhita twongeramo turashyiramo n'akayiko k'ubuki nzi ko bidashyushye cyane hano akaba hari umweru wigi ni irigi twafashe dutandukanya umuhondo n'umweru no muhondo urajya mu musatsi umweru aba ariwo dushyira ku ruho sibyo najya umbereke ko ni igi nafashe ndagabanya umweru nkushyira uruhande n'umuhondo nkushyira uruhande sibyo hano rero tugiye kubanza dushyiremo n'ubuki akayiko kamwe ubuki bwiza orijinali pani ibyo aribyo byose ngira ngo urabubona yuko ari orijinali kuko yari pirate buhita bucikamo umva rero igisigaye none ko ari umweru w'igi ngo bino bintu bigende neza rero turayungurura haraburamo tangawizi gutya impamvu tuyunguruye ni ukugira ngo bino bintu
taza kuba bikomeye cyane. Harimo ibintu by'ibitirimwa hanga turayungurura dushyiremo akameze neza. Ibi ngibi rero ahangaha rero bigeze sibyo ahangaha bigeze hasigaye kwisiga mu maso hano rero urisiga sibyo ugukora maske mu maso Quando da qui c'è la curicina ci canza c'è. C'è la maschera mamma. E camaraho isa. C'è un guagnino che ricavicum. Sì, già. Ma un guccaravarero o casa guccaravacano cassavo. Karabo sabune ikoze mu makara. Wakoresha gasabune keza. Hano rero akangaka uragagenda ugasiga mu maso. Siga mu maso ugasiga no kwirosi. Nahandi hose ajye ndaza za crochet donc asiga neza namatwi ugasiga ukamaza nk'isaha yose. Undukaza gukara amazi meza y'akazu yazi. Adashyushye cyane atanakonje byaba byiza ufite nka twa tuntu bahanaguza ba bebe iyo bikozeho kaka ukabanza ugahanagura nyine ugakora ku buryo ubanza ugahanagura ukabanza ukidemakiye ibi ngibi rero gutya urumva kugira ngo ugerereze iruta nziza byakabaye byiza ubikora nka kabiri mu cyumweru rimwe nyine nabyo byashoboka ari wa mwanya ufite ariko ubikoze nka kabiri mu cyumweru ugakora ku buryo nka buri wa gatatu na buri wa gatandatu uzajya uba wabikoze byaba byiza cyane ubundi hasigaye ubu hano igihe kiraza kugera byume iyo bimaze kuma umera nk'ushishura ugahita usanga uruhu rwabaye rushyashya uruhu ruba rushyashya kabisa ukabona ko n'iminkanyari yagabanutse yagiye wayigejeyo ingibi ni ibintu tuba tugenda dukora kugira ngo dusunike sunike imyaka umuntu kuburyo umuntu akureba ufite imyaka 50 akagira ngo ufite 25 su kamera bana basetse iki nibyo abantu bafite imyaka 50 ureba ukagira ngo afite vene kubera iki kubera utuntu agenda yikorera nko muri no minsi mikuru urabona ko abantu benshi bafite umwanya uhagije bari muri konje agafata umwanya akikorera tuno tuntu nyine akikorera tuno tuntu tw'ubwenge iyi ngiyi nayo ni pacuri irwanya indwara zo ku ruhu bya hatari Ubanza gushyiramo huile essentielle uhinduye impumuro yayo urabizi igira ihumura nabi iriya turmeric nayo hari abantu idahumurira neza iyo ukubisemo rero ka essential oil ihumura neza ucya biri guhumura neza wagira ngo harimo agaturusu kwakoresheje umweru w'igi kurikuma ya masera irimo ibyatsi bitandukanye iyi ngiyi
dushiramo na zeste dushiramo n'ubuki zeste corn flour bikoze mu bigori ni amidon n'amazi make twashyize isabune ni facultative ushobora kuyishyiramo cyangwa ntuyishyiremo dushyiramo n'izi huile essentielle zo muri SOE urebye nta gisigaye ibisigaye ni ukuza gukora masike nyine masike yo mu maso ubundi ukagenda ugasa neza koko abantu bakajya bibaza ikintu urya bakajya bibaza ukuntu ubaho bakavuga bati ariko se uyu muntu uko tumuzi 2020 asa gutya 2023 akaba ariko agisa ubundi akoresha iki ibanga ni iringiri nta bindi hano tuba turi kubamenera amabanga umuntu ukuzi nko muri 99 2020 akongera akakubona 2023 umaze imyaka 25 kuri iyi mihanda nta gucuya nta kugira gute ubwo musa neza ibanga ni iringiri Simba ibanga mwakoze cyane gukurikirana bino biganiro kino kiganiro ariko nanababwira ngo nyamuneka ko mudakora subscribe mukore like mukore share mukore subscribe manaduye comment mutubwire ukuntu mubona bino bintu biba bimeze turabakunda cyane.